Ariko se Mana, ubu koko ibibi byose ni njyewe byaremewe koko Mana? Ariko se ubundi sha Joli, ko nde wamanjiriwe uyu munsi byakugendekeye bite? Sha ndeka sha Pete, uyu munsi igihe rwose ntabwo ubizi ibintu byambayeho rwose, nagahomamunwa sinabikubwira. Ye? Ariko se sha Joli, ko mbizi ko nsanzwe nzi ko turi inshuti, uyu munsi ibintu ushaka kumpisha noneho yaba ari aye mabanga nyabaki? Umva reka nkubwire uko undeba, buriya ngewe mfite sheri afite imyaka 18, ngewe nkagira 16. Akoresha iPhone mu gihe ngewe nkoresha Nokia gatoroshi. Mana nyagasani, ibi bintu ntabwo byumvikana. Impamvu namuguriye iyo telefone rero buriya ni ukubera ko mukunda cyane. Sha mwohereza mitiyu y'2000 buri munsi, ariko ntashobora n'umunsi w'umwe kumpamagara. Gusa we ikintu akora ni ukumbipa gusa. Ahubwo se sha uzi n'ikindi, buri gihe iyo tugiye muri resitora mugurira wayini, mugurira inkoko, imiceri, amafiriti. Gusa ikibabaje njyewe ninywera agacupa k'amazi nkahekenya n'ubunyobwa. Ikibabaje umunsi umwe namuguriye mitiyu y'3000 sha, arangije ahamagara undi mugabo amubwira ko amukunda cyane, yifuza ko banabana turi kumwe. Namubajije uwo bari bari kuvugana, uzi ukuntu yambwiye? Yarambwiye sha ngo arimo yikinira, kandi ubwo nta na rimwe aransura mu rugo, nanjye ntajya yemera ko musura iwe mu rugo. Ye ngo iki? Sha niyo nshatse kandi ubwo no kumuhobera arantontomera akambwira nabi cyane. Dore nk'ubu ngubu ijoro ryaraye rishize yankubise inki ngo nuko muhobeye nanamusomye. Ariko Joli uzi n'ikindi, reka nkubwire, uramutse wongeye kunkoraho byaba bibi. Yego ndabyumva muto, ariko ubundi urabizi ko ngukunda nk'uko Kristo akunda itorero. Hey, ibyo birakureba. None rero nk'inshuti yanjye ndagira ngo ngire inama, nkora iki? Njye mugurira mitiyu y'5000 ku munsi, cyangwa nzamugurire iPhone ya miliyoni nibwo azankunda kurushaho? Yewe ku bibazo byanjye ndayamanitse pe. Umva reka nkubwire, njyewe icyo nzi cyo uriya mukobwa arankunda pe cyane, ndetse ahubwo nuko aba ashaka kwijijisha kugira ngo atagaragaza ko ankunda. Ngwiki? Ariko ubundi uzi ko wasaze? Uzi ko nta mukobwa umwirukaho ukagira ngo ntinka uzakama?